byo kuvugwa neza ni byiza, ariko hari n'ibihe byo kuvugwa nabi. Hari impuha zimaze igihe zivugwa ko ku mbuga nkoranyambaga. Ubwo ngubwo nibyo, ni umuntu umpaye ikibazo ngo nyikubaze. Hari impuha zimaze igihe zivugwa ku mbuga nkoranyambaga, by'umwihariko zivuga ko Mbonyi yaba yarabyaye akabihisha. Kuki udakunda kugira icyo ubitangazaho? Ninde ngomba ibisobanuro by'ubuzima bwanjye bwite? Nta kintu ngewe bimbwiye kuba umuntu yatekereza icyo ashaka. So courage, ibindi byose nta kibazo. Yego. Ikibazo cyane. Nitwa Nepongoro Rugendo TV. Mu minsi yashize nakoze ikiganiro n'umufana wawe gukunda cyane, uhora ugenda n'ifoto yawe kubera urukundo agukunda. Agakunda kuba ari umukobwa wifuza kuba agiye kugira boyfriend, ahubwo akunda kuba uri umuramyi, akunda ibyo ukora. Waba warakibonye ese? We umuteganyiriza iki? Wenda yavuze ko wongeye yarantumye namwe uzamumbariza, uzampe itike wenda injyana mu gitaramo cya Mbonyi. Iyi ni uwuhe? Ni umukobwa uba ufite Ugendana ifoto. Bigari ndabona Oya, simuzi. Arahari. Imana Wenda imuhe umugisha. nakwereka wowe ukureba. Turebe. Urihanganaho gato. Kumuha nimero. Ntabwo ari ukumuha nimero. Okay, yitwa nde? Mbwira amazina ye. Reka maze mukwereke, nibyo byaba byiza, nibwo uri buhite ubyumva. Yagiye muri dashboard. Sorry, mwihangane, mwihangane mugerewe. Dore n'uyu nguyu. Urumva rero hano bavuga reka duhe. Imana imuhe umugisha. Ku bijyanye na tike. Nta kibazo, turayimuhereza, nta Uze kibazo. kundeba, tuzayimuha. Iraza kumugeraho, yego. Murakoze kandi Imana ibahe umugisha ku bwa byose. Icya nyuma, ubwo ndabona mwese mwabajije Israel, albumu buri yose muzi ukoze iba ifite icyo isobanuye. Iyi yitwa Hobe waririzinze ejo bundi, hari n'indirimbo wasohoye yitwa Hobe, ivuze iki? Donc message yaje ite? Kuki indirimbo wahisemo kwitira album ari Hobe? Hari ikivuze kidasanzwe mu buzima bwawe? Ino ni album iri very personal. Murabizi ko ubusanzwe ntabwo nyamara ukwezi, amezi 2 ntasohoye indirimbo. Ni ibintu musanzwe muziho ko nkunda gukora cyane. So uyu mwaka rero namaze hafi amezi 8 nta ndirimbo nimwe ndasohora. Hari impamvu yari yabaye, ariko icyo nshimira Imana nuko nyuma yaho Imana nayo mezi 8 yayampayemo indirimbo nshya, arizo za Hobe, za Unkebuke, Uriya. Narungutse kuko nagize umwanya wo kuganira n'Imana bihagije, ariko cyane cyane ni indirimbo iri personal, ivuga ku buhamya bwanjye buri personnel. Nkuko nabibasobanuriye, nzabitangaza neza mu gihe gikwiriye.